grateful that we have each other. The Zoom TV 24. Yes, twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye nta gutinda live and direct turi kumwe hano n'abanyempano batandukanye. Ushobora kuba wumva amajwi ariko utarabona ngo ninde uririmba gutya. Cyangwa ukaba unyitiranye ukavuga ati ni sister wa Didas cyangwa se ni sister we. Hari umuntu usetsa hano inyuma yanjye kubera icyo seka. Nuko yaravuze ngo ushobora kugira ngo ni sister wa Didas. Hanyuma twinjire uturirimbira gato, ndakubaza n'izina ryawe nyuma, cyangwa umuntu ahita avuga ati uriya muntu uririmbye ni ntuza tu ndirimbe iyo ushaka. You broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can fight the fighter, but I see it in you, so we could work it out and move mountain. We can work it out and move mountain. And I rise up, I rise like the day. I rise up, I rise in the frame. For you, for you, for you, for you. All we need is hope, and for that we have each other. None se hanyuma hari wajyaga uririmba nkunda gukurikirana ibiganiro bya American Got Talent akavuga ngo iyo ni high note. Ibintu bya high note namwe hano murabyiga cyangwa ni ntago nzi ibintu byinshi bya music. Nyine gutya indirimbo ndayireba nkayiga and nkandika wenda cyangwa kuri ibindi, ariko ntago ntabwo nzi nyine ibintu byinshi kuri music. Ntabwo nzi ngo ngoma high notes, ngoma ntabwo nabyize. Nta muntu w'iwanyu se wigeze wenda akurikiranwaho kuririmba neza cyane ngo kuririmba neza cyane akurikiranwaho kuririmba neza cyane? Hari umuntu ushobora kuririmba neza akaba anamufunga? Nk'ibyo ukoze rwose ni ibintu bikomeye cyane. Hanyuma dutangire twibwira rero witwa nde? Nitwa Umurerwa Linda. Linda, ufite imyaka ingahe? Mfite 20, mfite imyaka 20. Uri 20. Hanyuma se reka tumane twinjire mu gato, wize ibiki? Nize MEG, Math Economy na Jo. Ubwo hari ku kihe kigo? Kuri St. Bernadette Isafu. Ubu utegereje yo kuzajya muri kaminuza, ni kandi utekereje? Ya, nariyandikisha ariko kaminuza yacu ntabwo iratangira. Hanyuma se iyo mpano yo kuririmba reka ariyo twiyiziraho, watangiye kuririmba ryari ubusanzwe? Ntabwo nize naririmba, ngereranyije nafite nk'imyaka 6-7 gutya. Uyu mugabo uri kugucurangira? Ni sawa. Meze neza cyane. Nitwa Didas Niyibizi. Nitwa Bisango Bagabo Sankara. Hanyuma se muri ikipe se muracurangirana cyangwa niko hakunda inyine? Hanyuma se gucurangira uyu mukobwa akaririmba wenda nako yaririmbyeho gatoya twumvishe, wenda sinzi izindi araza kuturirimbira, wewe nkawe ukunda wenda kuba umucurangira, sinzi niba ari ukunda kumucurangira iyo mucuranga iyo kombinezo yawe nawe biba bihagaze gute? Biba bimeze neza, gusa iyo tugitangira biragorana kuko nyine tuguhuza nyine nawe urabyumva, indirimbo iyo ari nshyashya iki, ariko guhuza nyine turahuza, aririmba neza nanjye ngacuranga tu. Aririmba bwa mbere wabyiyumvishe gute? Bwa mbere wenda wari uzi ko umubonye gutya ushobora kuvuga ati uyu mwana w'uwo ni umuntu nyine uri aho gutya? Yatumye nshisha make nyine, nayabonye aririmba reka nce bugufi ararenze. Mbere mwahuriye nka he? Twahuriye mu marushanwa ya Rwanda ubuhanzi, twarakoranye agera finali nanjye ngera finali.
reka tubanze twinjiye muri iyo modu yo kuri finale mwese muhuriyeho. Finale ahantu byari byarenze gukompeta kuko twaranafashanyaga. Abo mwakompetaga byabaga ngombwa ko wacurangira cyangwa ukabafasha kuririmba. Twari turi gukompeta, ibyo twaririmbaga byari ibyo nyine, ariko abajaji nibo twariteze amaso, ariko nta hangana ryari ririmo vuga ngo duhange ishyamba tu. Hangana ryari ririmo? Ntaryo, nta shyamba ntaryo. Mwaje gukundana nyuma, okay. Gukundana, buriya ntibyumvikana ko akundi ko abashyari na shushura, cyangwa mwaje gukorabora nyuma wenda. Oya, twatangiye gufashanya cyangwa se gukorana muri competition, kuko urebye competition twari turimo, nta shyamba ryari ririmo, nta muntu avugaga ngo ngomba kurenga uyu, nyine twabikoraga like nka leisure, tukabikora nk'ibintu dukunze. Wenda niba uririmba ukavuga ati ngewe ibi ndikubikora ko nkunda kuririmba, ntabwo ari uko ndi kugira ngo ndushe runaka, nyine twarafashanyaga, so nta bintu by'ishyamba. Yagucurangira se wumva bimeze ute? He's good, acuranga neza, ararenze byatari ko nyirago nzi gucuranga. So nyine ararenze cyane no kuririmba arabizi, so iyo uririmba ubundi uba wumva umerewe ute? Kuba hari ahantu ugera rwose nkumva hari ahantu waririmbye nkumva ndi gushaka kuba nkanazamuka nka gutya nkujya nkicara. Nubwo naririmbye nkuko ntabwo naririmbye nkuko nabishakaga, ariko iyo ndirimba iyo ndi kubikora koko nkuko mbishaka cyangwa uko nsanzwe mbikora, mba numva yire hari igihe urenga, wenda igihe cyangwa se ahantu uri, wenda ukitekereza ibindi ukajya muri monde nyine ya muzika. Ukanibagirwa ko abantu bahari sometimes. Hanyuma kuririmba bikomora kuri nde? Ni impano yawe wihariyeho cyangwa ababyeyi ibyo bihagaze gute? Mama na papa ntabwo ari uko ari abaririmbyi cyane, ariko mama we yarembaga muri korari, papa wanjye yakundaga indirimbo cyane, nawe watumye ngenda nzireba cyane. Musaza wanjye araririmba, ni umuhanzi, mfite n'umukozi wanjye w'umuhanzi hano mu Rwanda. Bose ni abahanzi. Nta musaza witwa nde? Undi muremure? Oya, musaza wanjye yitwa Kevin Ska. Na kuzi wanjye yitwa Derek San. Omractive. Derek? Ni kuzi wawe? Ariko ugure ndumva umurusha rero, niba ari kubera ijwi femere riba ritandukanye. Wabona ari ibyo ngibyo, ariko ntabwo biba bihuriye. Hanyuma akaririmbo ka mbere waririmbye bwa mbere ni akahe? Bwa mbere sinzi, wenda nimvuga bwa mbere niba urabyumva neza, ariko indirimbo ikunda kukuzamo abantu kandi ariyo duheraho ku buryo ahantu wicaye indirimbo ikunda kunzamo. Kandi indirimbo zinzamo ni nyinshi, ariko indirimbo yitwa Say Something, I guess, yeah. Nakunda kunda. Okay, live. Twigendere Say Something. Say something, I'm giving up on you. And I'll be the one if you want me to. Anywhere I would follow you. Won't you say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head, I know nothing at all. And I will stumble and fall. And I'm still learning to love, just starting to grow. Say something, I'm giving up on you. Be the one if you want me to, yeah. And anywhere I would have followed you, no.
I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Hanyuma turi muri music and people cyangwa se muziki n'abantu nkawe nk'umukobwa muziki kuri wewe usobanuye iki busanzwe umuziki kuri njye n'ubuzima kuko uda nta ufite ntago nzi ko ntago nzi ukuntu naba kuko nisanze mbana n'umuziki kandi umuziki kuri njye ni ikintu gikomeye cyane. Atafane karasa. Hanyuma umuziki se ukunda kuririmba nka hehe kuko buzima umuziki hano ndabona kuri wewe ari ubuzima ni ushobora kuba ni na business somehow. Ukunda guko ni iki ntehe ukunda kugukoresha wenda tuvuge mu bitaramo mu sinema tubare mu hotel hehe mwebwe. Okay aho mbonye kirakanda ndagikora nk'ubu naje muri repetition et j'en fais event tuzarimbamo so murahenda ariko nko mu bukwe buri muntu yakwigondera yada wavuga ariwe ndahendahenda so ya umuntu muravugana akakwishyura nyine mura bageninga kwa akavuga price uriho nawe akavuga ahantu waririmbye ukakura menshi buriya hari menshi wenda mwibukiranye n'abasaba ndabizi ko mwayayo ikenye urabo narakoreye amafaranga menshi amafaranga narakoreye amafaranga menshi ni mu mbuto foundation nabo narakoreye amafaranga menshi so hari menshi ubwo yabarangayera ni private hanyuma bisangwa umuziki kuri mwebwe umuziki udafite gitari ni gake nkubona rwose udafite gitari kuri jye umuziki rero hari ibintu byinshi ariko nyine bikarangira ngarutse ku muziki so rero umuziki ni ikintu nyine ushobora gukora nyine ariko bitari ukuvuga ngo ni uko ubishaka ahubwo ari nako urimo neza neza ni nk'ari kimwe mu buzima nyine dufite nubwo bitubyarira inyungu ariko nk'ibitatubyarira inyungu nyine ariko umuziki kuri twebwe nyine ubuhari mu buzima bwacu tu witonze cyane ariko nditonda sinitonda niko asanzwe na aritonda wese muritonda ndabona mwitonda abamenya mu bihe bizakomeza munitonda hanyuma se mu bigendanye n'imishinga wenda aha ni muri musique ma repetition ma mukunze kuba muri kumwe ndetse no kuba wenda muri kumwe tuvuge kuri iyi musique ahazaza umuteganya iki ntabwo ndi mu mushinga groupe nta ndirimbo murasora zanyu ku iki cyanyu ubundi hari indirimbo zanyu mwahimbye bimeze gutya cyangwa mu ndirimbo zanjye gusa na Chris Brown na Wasanti Nif njyewe ndazifite zo nahimbye ariko bitewe na plans cyangwa se imigambi mfite ku muziki ntabwo nahita nzisohora ubu ngubu hari ibindi ndimo ubu ngubu biri privé ho gato birimo just bitegura inzira nziza ya musique ariko nyuma yabyo nk'umwaka utaha nzaba wenda nko mu kwa kane hari iyo nzasohora wenda nta wamenya muri uriya mwaka utaha ariko haraturirimbiraho nka kamwe nk'agace wenda burya kuririmba indirimbo utarasohora burya nanone ntabwo ari byiza kenshi hanyuma niri mu buzima busanzwe tuze mu buzima busanzwe twicatingira ukunda kurya iki busanzwe gituma wenda sinzi niba kigira n'uruhare muri riryozwe nkunda kurya iki ntabwo nkunda kurya ntabwo nkunda kurya kwa ariko amafiriti nta kibazo arayama yavuze ko adakunda kurya oya ntabwo nkunda kurya ariko nyine ibyo narya wenda nkaba ati ndabikunda kuzi cyane ni amafiriti hanyuma inzoga igusindisha ibingana iki ntabwo nkunywa inzoga nta nubwo wigeze wigerageza na gato no mu gihe ujya gusenga rero rimwe na rimwe ibonye umwanya asenze cyangwa gusenga ni ibya mbere kuri wowe kuri njyewe
sinzi ko nge ntago nzi ko wenda babaho yego ariko ntago nzi ko hari abantu babaho completely nta mana bafite wenda ashobora kuba batizera imana nizera cyangwa iki ariko nta muntu upfa kubaho burya nta kintu yizera nta mana yizera so kuri ngiye gusenga n'ingenzi n'ingenzi hanyuma ntekereza ko iriya kamera yo hirya itwerekana twese ishobora kuba itakiriho agire ikintu agenda dushyiramo hano twese muri iyi kamera ntacyo bitwaye n'izacu zose hanyuma uretse indirimbo zo z'abahanzi bo hanze ukunda kuririmba izo mu Rwanda hari indirimbo mu Rwanda ukunda kumenya zirahari zo nkunda kumenya ariko ntago njya nkunda kuziremba cyane kuko ntago ari ikibazo cy'uko ntaziririmba ariko nuko wenda ntaragera ahantu banyobrije kuziririmba wenda nkwambwira ngo ririmba indirimbo y'ikinyarwanda itoze indirimbo y'ikinyarwanda ariko nazikora nk'ubu nkanjye mbigusabye ariko ushobora nko kundirimbira nka kamwe niyo kaba ari mirongo ingahe so narimbiye oke ya byakunda ariko umwongorere rero wenda mu gacisheho gake maze kuremba ubundi nacyo ni crazy wamfashije like oke ngorera ngo mufashe oke atangirejo maze kuremba maze kuremba ku buryo ntakina ryama n'amaso yanjye nawe ndashaka kureba ibingibi ubanza atari urukundo uransendera ukansengereza mama we you complete me uransendera ukansengereza mama we urakoze cyane hanyuma hano mu Rwanda iyi mpamvu mbikubaje nabahe bahanze okay sinzi nimvuga ngo wiyumvamo ariko se ukunda kurenza abandi cyangwa se uvuga tuye muhanzi ya Trist nkunda ahubwo navuga ngo abahanzi babikora mugani wabo babikora bazi kuririmba wa mbere ni Bruce Melody wa kabiri Kevin Ska wa gatatu Derek kuritanye kugeza kuri Derek gaseka muri oya nago ndi kuba Derek gusa ya ariko gushyizamo naka oya nanese oya nanese Kevin Skasum vandi mwanje ariko kandi mwe babiri rero oya barabizi nago navuga abantu sibyo okay tuvuye ka tubyoroshye ije kwishawe ndihera ku rugo katugereshe ije kwishera ku rugo nje nibo mbona okay ariko ya wa mbere ni Bruce Melody arabizi kabisa ya okay harimo kubigendanye ni na live kuri nimba live nabonye ni ikintu cyakunze kugora abanyarwanda cyane ninde ubona uyi metriza no mu Rwanda akavuga ati at least nabonye live nkiya z'abanyarwanda nago ngo ndakujya mu bitaramo cyane cyangwa ya ariko still Bruce Melody after live nziza Man Martin okay Man Martin and after live nziza so yeah okay hanyuma dusubire mu mbuga na primaire ni nakakigakodo cyo kwakoye muri primaire utazibagira agakoryo kambaye muri primaire nuko bigeze kunsaba kuririmba epi nyine nago nanditse ko kwakunda umuntu avuga ngo nzi kuririmba mfite talent nyine nago narimbi nanditse ko umuntu wese yabishatse aririmba neza so bambwira kuririmba nyine bambwira kuririmba indirimbo noneho iyo ndirimbo ndangije kuririmba bahereza n'undi mwana navuze aririmbye numva rago ari kuririmba neza epi ndagenda mbwira ati kuki kuririmba gutya kuki nikujuta nyino kutaririmba neza ndamukosora kwa ipi aravuga ngo nago nabishobora none nkagira ngo ni nyine ari kubyikora tu yaso nyuma rero nibwo naje kumenya ko atabyikoraga abantu bagira impano zitandukanye hanyuma dusoze
muri ubuzima tubamo tubana n'abantu benshi batandukanye b'ingeri nyinshi zitandukanye harimo abantu bafite n'ibindi bibazo bitandukanye ibyo binakomeye binarenze rimwe n'ukwemera kuvuka ugasanga wenda uri impumyi kuvuka ugasanga wenda ufite ubumuga bukomatanyije bwinshi cyane kuri we iyo ubonye nk'umuntu ufite ubumuga bukomatanyije wenda kuri rimwe na rimwe bugora umuntu nko kubukurura wumva umeze ute ndababara cyane ntabwo njya mpfa kurira ariko iyo mbonye nk'umuntu ufite ubumuga cyangwa umwana wenda no gutavuze ku bana ariko nk'abana bafite ubukene buri hejuru cyangwa babuze icyo barya cyangwa abantu batishoboye cyangwa abantu bacitse kuguru cyangwa iki ndababara cyane n'igihe kenshi bitewe n'aho ndi cyangwa n'ahantu mubonye hari igihe nshobora kuba emotionnelle nkaba narira hari uwo wibuka ukuza mu kuvuga ati okay ndarabaye wenda ariko ndamwibuka nari ndi kuri moto aya yana mbere yuko njya kuri moto nambutse umuhanda mbona umwana yari afite akaguru katameze neza gatuma nyine kareka rukuntu none ari na gato cyane afite n'inyonjo kwa inyonjo none ndamureba nifuza kuba namufasha ariko nkabona ari kwihuta abatuhamuhereza none nurira moto ntanega nteze nibaza impamvu ntamuhaye moto nakamufaranga ngo atege moto ataye mu rugo bimworoheye kuva icyo gihe numvise mbabaye n'ubu ngo biracyandimo hanyuma tugana ku musozi kuri wowe ubona impano yawe mu bihe bizaza cyangwa n'icyo uteganya kugira ngo impano yawe ufite iza kugirira akamaro ariko n'abo bantu nk'uko wari uvuze abandi bantu wenda afite ibibazo bitandukanye ariko nabo bazayibenefisiyo cyangwa se izabagirira akamaro cya mbere ndashaka imishinga wenda ufite cya mbere ndashaka kugira kuririmba indirimbo nyine zifasha abantu ntabwo ari nabwo buryo bazaririmba indirimbo zifasha abantu ariko ndashaka kuzaba umuhanzi muzika yanjye ikamenyekana ikagera ku rwego rwa international ntabwo mvuga East Africa gusa Nigeria gusa Africa gusa ndashaka kuba international handi umuntu agera muri za BET nawe so nyine ni dreams ariko ya ariko bigenze neza byawe epwi muri icyo gihe nashaka ko nyuma yo gukora neza muzika yanjye nzakora nka ka NGO nkazafasha nyine abana bakiri batoya cyangwa abana bafite ibyo bibazo murakoze cyane hanyuma hari ibibazo wambwiye ushaka kubaza bisanga waba waratinye kumubaza hanyuma afata mikoro ukayimubaza rero nk'ibibazo nka bitatu mva mubaza ntakavuga atari ko ibintu numva bineye amatsiko kuri wewe hanyuma afata mikoro imubaza yamusubiza urebye kubera ko bisanga abagabo tubana cyane sinzi uko hari ikibazo naba mfite cyo kumubaza kereka we afite nk'ikibazo yambaza ariko njye ndumva ntacyo kabisa ikibazo mfite kuko bavuze ko utarya ubahute ntabwo ujya urya ndarya ariko ntabwo mbikunda ndarya ariko si ibintu nyine ntabwo hari igihe nyine mba numva ntabishaka nyine ntabwo ari ibintu navuga ngo nkunda kurya ngo nkunda iki nkunda kunywa kwa kurusha kurya ureshya ute agarura umugome ni ugutwi imana buri bungana gute ntabwo nzi ukuntu ndeshya gusa ndi mugufi ndabizi ndi mugufi ariko ntabwo nzi ngo uburebure bwagiye bungana gute upimiranye ubona afite uburebure bungana gute oya njye nari namubajije uko ubukoreshya none izo ntitwirirwa ntushobora kuba upimiranye njye no mu bibazo byanjye bihagije birabaye hanyuma bisanga tugusorezaho nahoze mubaza ku by'inzozi inzozi zawe mu muziki uracuranga ukanaririmba
nizihe muziki wawe urashaka kugeza ku ruhe rwego? Kuri ubu ntabwo ndagera ku rwego rwa kure, haba mu miririmbire, micurangire, byose byose nyine ibyo mfite biramahira, ariko nyine nkeneye kuba pro nyine, kandi nkaba naba n'umuntu nyine wabikitegerereza nyine mu muziki, afasha n'abandi bazamuka, nyine nkagira ibyo nkora bitandukanye nyine kinspira bagenzi banjye, cyane cyane abato nyine b'urubyiruko mu gihe nzaba nshaje. Yego. Hanyuma hari umuntu ushobora kubona ukuntu witanze akavuga ati okay, uriya musore ni ugucuranga gusa, kuririmba nabwo uraririmba? Ndagerageza ariko ntago ndenze nk'uko n'umukobwa arenze, sibyo? Ariko ndaririmba, ndagerageza. Hanyuma nawe turirimbeho gato kugira ngo abantu batazavuga ati umusore aracuranga gusa, cyangwa bayitonze kubera abamenya. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning and no kidding, I can't pin you down. What's going on tonight, beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what it will, but I'll be alright. My head's in the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose my winning. Cause I give you all of me, and you give me all of you. Whoa, hey. Ikinyarwanda okay, hari akaribo ka kera nikundiraga kakamisha itu ako ntago ya kamisha ako ntago nibuka lyrics neza, ariko ndi umufana we cyane. Ndabyibuka neza, oh no. Ndabyibuka neza nk'ibyabaye ejo, hari mu kagoroba kavura kajojoba. Nicaye mbabaye nibaza uko nzabigenza ngo nkundwe n'uwo nakundaga. Yari mwiza bihebuje, namutinyaga bikabije. Gupfunda amafaranga, upfunda utwatsi, tumwenda tutapfuna, utundinda dutera, utundinda dutega mu nzira, utundinda twonda tubika. Warambeshye, warambeshye, umahinza aratsinda heba. Warambeshye, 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 ndamutereta ndaseba. Hanyuma Kamichi waramukundaga? Yeah, Kamichi naramukundaga cyane, nubwo nyine tutakiduha imizigo, ariko ndamufana tu. Yakoze ubukwe vuba? Yeah, narabibonye, ariko nyine ndi umufana we cyane tu. Hanyuma mwe muzakingirwa ryari? Ni atari kabisa. Ntabwo sindamenya kabisa. Ubusanzwe muri ishu, okay, nanatumye kuba bazagenda cyane, muri inshuti bisanzwe gusa cyangwa nyine inshuti za muzika cyangwa ni inshuti zinasanzwe zo mu buzima? Kaduhere hano ready fast itonde kugira ngo usanga muri inshuti zisanzwe cyangwa ni inshuti z'umuziki? Inshuti zisanzwe ushatse kuvuga iki? Like inshuti bisanzwe. Okay, wenda navuga ko bwa mbere dura twahujwe n'umuziki, akwiye turi inshuti bisanzwe mu buzima busanzwe. Bigenda bikomera. Oya, ntabwo nabyita ko bigenda bikomera.
umuziki warabahuje turabyemera none twese n'abadukurikiye barabyemera hanyuma uruko kubushuti bwanyu nangiye kuvuga ngo urukundo rwanyu ariko nabyo ntekereza ko nta kibazo ubona urabona twahujwe n'umuziki dukorana mu muziki ariko n'ubushuti busanzwe ntabwo bakorana n'umuntu muri abanzi harimo ubushuti nyine ntabwo navuga ko bugenda budindira nyine bugenda bukura kuko nyine niba atekereje ikintu cy'inyungu arantekereza nanjye nyine mbonye deal nyayo nyine akantu ndamutekereza ugenda nyine turafashanya tu urakura nyine ni inshuti nziza tu byakomeza biki gufashanya none se reka ngubaze gufashanya ya gufashanya of course bizakomeza nta nubwo umusane ngakwenda bizarekera kuko like nimbona gig irenze nzamuhamagara niyabonye gig irenze nyine nanjye nkoraho tu so sinimva ukuntu byagaragara ya arabizi hanyuma niwe watuzanye hano cyane ngaho dusezereho rero muri ka karimbo ushaka agazo gacuranga nibwo akaza kakanga guhaya ngo ucuranga dukore irana ok yo gukorana indirimbo You don't know, babe. When you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing. And it do change if I had it my way. You don't know that you were. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, I know you're a star. You're the best part. It's the sunrise, yeah. And those brown eyes. Yes. You're the one that I desire. Yeah. When we wake up and then we make love, it makes me feel so nice. You're my water that I take in desert. You're the talent that I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, now you're the best part. You're the best part. Best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me with your love. Yeah. Ooh. Best Buddy. Niturize nta kintu navuga. Hanyuma mbashimire cyane kabisa byari bihe byiza kubana namwe ntago biba byoroshye kugira ngo umuntu managing abantu nkamwe mukomeye. Ubu twarikesha niko bimeze. Urumva. Hanyuma rero ijambo rimwe wabwira mugenzi wawe kuri iyi proje. Mugenzi wanjye uyu nguyu. Okay.
nkamubwira kuri projet mugenzi wamvuze wundi ni umuhanzi muziki cyangwa se umunyempano ikintu kigendanye no kudacika intege wenda sinzi ikintu baba byaratangiye niba wowe waratangiye ubizi cyane cyangwa se waratangiye wumva ari akantu gato waratangiye abantu baguca intege ku banyempano b'abanyarwanda n'icyo bababwira bwa mbere na mbere ikintu nababwira ubundi ikintu kibura mu Rwanda nuko abantu baha impano bafite agaciro wenda hari ababa batazi ko bayifite iyo mpano urumva nkuko nanjye wenda mbere nari nyifite ariko nabizi wenda nkaza kugera aho abantu bakambwira ati ah kuririmba neza you know rero ndagira ngo nyine aba ikintu cyambira mundi bitangira mu rugo cyangwa ngo ababyeyi basupporting abana babo abana nabo cyangwa se urubyiruko rwiyumvemo ko ruzi ibintu ruzi gukora cyangwa se navuga ngo biyumvemo ko yabatinyuke bumva iyo mpano yabo bayakire bayikoreshe kuko hano mu Rwanda dukeneye kubona impano hano hanze ntabwo dukeneye abahanzi mu gihe kizaza uzaza aririmba kuvuga ati mu Rwanda nta tara zibaye kuko zirahari ndabizi ariko ikibura ni ugutinyuka bakazikoresha yadushe ikintu nabwira ngiye bagenzi banjye b'abahanzi ni courage kabisa never give up nyine arabo bakoba arabo bacinege arabo baryarya bakabatera courage bidahari ariko no gukora tu kandi kwiga nyine first nyine kwiga nyine ukabona gukora tu ari abantu nyine bumva ko nyine ishuri nyine atari ingenzi ku mpano ariko burya nabyo nyine ntabwo mvuga ngo bajye kunyenda kwigayo ariko nyine kwiga abenshi bakora umuziki baba barawize ariko mu buryo buri personal uburyo twabyita nk'ari ku nzira tuva kubura skills ahantu hatandukanye internet nyine bakihugura nyine kandi ikindi hari abantu bashima ibyabo ariko nanone kwiga nyine ukamenya kumviriza n'abandi biba ari saa ikintu nababwira ni icyo nyine ni kwiga gukora cyane no gusenga tu murakoze rero mugire gutya akaduhere hariya noneho n'uguhera ku mugabo hanyuma ufite gitari nanjye reka nsoze tugende nanjye ndirimbe de lazima kugira ngo ngiye ntabwo nzi kuririmba cyane ayo urumva narimbiye ndirimbe oke rako zitirimba ko ndaburirimbe ikunda yeah ndirimba ndirimbo ajya zihera za gospel gospel boss muragerageza kwicuranga oke akandirimbe z'abanyarwanda zisanzwe muvandi sirikana yuko yasubira naho turaririmbira ngampato ndirimbira heza nyine ndemba ahantu wenda akore ndi ziri oke twagiye detanye muvandi zirikana yuko isi yacu yameze ame ibyo tubona ubu si byo bya kera biratujyamano twarumiwe zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi wihangana ubabazwe no kumutegereza wimama twabashaka kukurya umutima intambwe umaze gutera nibwo butwari urumva ko nanjye mbizi hanyuma rero tubashimire cyane kabisa twagize ibihe byiza n'abanyempano u Rwanda rufite new generation ariko nimvuga generation ubyumva uko ushaka cyangwa se generation aravuga generation bitewe nuko aturiye umupaka kubera ko ngo nanyarukiye hakujya akabona iyo wawe ndivuga gene undi akavuga ngo gene nuko ubyakire uko ubyumva hanyuma munyemere mbashimire cyane kandi tubabwire ngo courage kabisa si mujyana za YouTube channel yanyu wenda baza kuri indirimbo abantu bazajya basubscribinga kuri ma YouTube channel yanyu ariko ikintu nakubwira ni kimwe ubashaka uzajya uca mu gikari umbwire ati ariko ufite nyine ku ikofa pana byandi kuvuga ngo ngwino ndirimbire ngo bingahe si nibiki ufite proje nini cyane uvuga ati ndashaka abana bansusurutsa baririmba ku rwego abantu bawe bifuza abantu bashobora kuririmba ikinyarwanda igiswahili icyongereza bafite impano bazaza bakuririmbire reka twere gutinda my name is Didas
Keep watching. The Zoom TV 24. Iniyo chano ya mbire YouTube mkujiza makura da sanzwe. Iye mnidagadro. Amakuru ya politike. Amakuru y'ubuzima, inkuru z'urukundo, ndetse n'amabanga y'abakuze. Urukwenya na byenda gusetsa. Na utarakanda subscribe. Kanda ku kamenyetso k'umutuku kandito subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Turabakunda.